Basore, mugabanye uburaya. Ugasanga umutipe agiye kuri Facebook, ahise yohereza icyana friend request kubera ko abonye igifoto kimeze ngo nawe ugahita ukora iki? Ugahita uzinka friend request, man, ugatangira gusunika ama message menshi: "Reka reka chéri, kudasubiza, bébé, bimeze bite, honey, kundya si ni bibi?" Kubera ya foto wabonye imeze gutya ngo. Ntumenye ko ufite gusanga icyana cyarapfuye mu mwaka wa 2010. Man, mwiyongoze, mwiyongoze, mukore gute? Mwiyongoze, mumenye ko mumenye ubwenge, mwifate. Natwe abakobwa baduterete, kubera ko nta kuntu wabona ifoto y'icyana ngo kigukubite, nurangiza cyohereza friend request, kikurya seen, ibiki byose, ibiki byose, kandi cyagize gute? Cyarapfuye mu mwaka wa 2010. So mwihangane, mureke ibintu nk'ibyo ngibyo, sibyo? Nta nubwo tuzashakana rwose, ndakwanga, ahubwo ushatse wakwiyahura.